Yesu ashimwe cyane muvandi. Yesu ahimba. Urakomeye cyane. Ndakomeye ndashima Imana. Imana yabizizi waninze se. Imana se ntuyizi wowe. Imana irakomeye cyane. Ishobora byose. Nirubasha. Igira neza. Subize. Ndabizi cyane ndibuka turi mu muvumo turi mu butayu. Uvuga Imana ibintu byarakomeye no kujya ridanje. Ari ikibazo. Jewe njya gucumbika hano. Ntajya gucumbika. Je ngasanga ibiryo birahiye abantu bakanga no kubyaro. Ko bagategereza ko ngena ko nabo icyo gihe nabo nta kuntu byabaga bimeze. Ntabwo byibuka. Uribuka rero kijya gihe rero senga Imana mvugana nayo ntitwabaga turi kumwe. Nubizi mu buvuma nubizi mu butaya nubizi samuduha nuwazi gahengeri nuwazi samatara hose nuwazi urabyibuka. Ugenda n'amaguru. Haleluya. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Imana rero bimwe yavuganaga nayo irimo iragenda igira iti ibikora ibisubiza. Haleluya. Amen. Tugomba kubwira abantu gukomera kw'Imana, tukabwira abantu ko Yesu ari umwami kandi agira neza, afite imbaraga, agira impuhwe nyinshi kandi aradukunda, nta muntu yanga, sibyo? Ahubwo reka nkubwire, umva nkubwire, komera ku Mana, sibyo? Yishikameho. Ejo ni wowe, ejo bundi ni njye, sibyo? Nundi. Amen. Yesu nashimwe cyane. Uwiteka Imana duhana umugisha. Imana ihindura amateka, Imana nirubasha. Nageze hano ndomirwa, ndabona butike, ndabona ntago kiburara, ubu nta nzara, hebe nako zongera guhura n'inzara, nagiye mbona abakiriya baza bagura. Kandi ndabona hirya imifuka ni myinshi, no mu cyumba nagiyemo mbona hararunze. Imana nirubasha. Kubera Imana wenda tangaye ntangari Imana uburyo bajya kugenda n'urukweto rwaracitse baragufashe ijambo ujya ahantu bakavuga ngo ubwo kije gusaba. Reka nkubwire, Imana nirubasha. Haleluya. Haleluya. Korera Imana ntacyo uzaba, nta kintu uzabura. Ndavugana n'abandi bantu rero bene data, ndagira ngo mbakanguriye gukurikira Yesu umwami n'umukiza, mukamwizera mukamwiringira. Uwo nguwo ntabwo ajya abeshya icyo yavuganye nawe agira gute aragisohoza. Yesu nashimwe. Reka nkubwire bene data, nimugume ku Uwiteka, mugume ku mwami Yesu. Mwami Yesu azabaha umugisha, icyo yavuganye nawe kizasohora. Niyo byagenda gute kizasohora, uce mu bibazo kizasohora, uce mu mawa kizasohora. Urumva byanga bikunda, ifite inzira izacamo kugira ngo igutabare. Humura rero, gubwa neza. Imana namwe mukomere rero, ndagira ngo nkubwire ngo unambe kuwiteka. Muri byavuze ngo byose nzabicamo nsenga. Hari intambara tunyuramo, hari akaga ducamo muri uyu murimo w'Imana, ariko uko dukomeza twihangana niko kudutera ko Imana izaduhindura amateka. Nta muntu wanambye kuwiteka, Imana yigize ireka kurengera no gutabara. Haleluya. Si ibi gusa, hari n'ibindi Imana igiye guhindura. Imana izadukura igisuzuguriro. Ibyo yavuze nubizi. Yose ibice bitatu. Mutwe w'amagambo aravuga ngo Yose wajya kuri Yorodani ngo Uwiteka mukomeza umutima. Hari abantu badukomerekeje, ariko Imana izadukomeza umutima. Haleluya. Hari abantu badukomerekeje baravuga ngo kiriya ngo kigenzwa n'inda, ngo kira ntacyo kizimarira, ngo kiriya ngo kirasaba, nguriya baradukomeretsa, baratwirukana, ariko Yesu azadukomeza umutima. Haleluya. Yesu nashimwe. Umurongo wa 4 bagaba ngo Uwiteka abwira Yose mu munsi batangira kugukuza mu maso y'Abisirayeli, mu maso y'abanzi bawe, kugira ngo bamenye ko ndi kumwe na nkuko abanaga na Mose. Imana yaragukujije n'uyu munsi wa none iracyagukuza. Twari tumeze nk'ingwingire muri make, ariko uhereye none Imana igiye gutangira kudukuza. Haleluya. Nawe rero uri kubabazwa, nawe ubona bikomeye, muri Imana izagukuza. Ndagira ngo uri kureba mwene data, hano turi imbere twicaye muri butike, ntabwo byari kugira ngo tubereke ko turi abacuruzi, ahubwo twajya tubereke ukuntu Imana ikura kure. Uyu muvandimwe muzi bikomeye no kubona umwenda yambara ari ikibazo.
no kubona icyo kurya ari ikibazo, ariko Imana yahinduye amateka. Hari byinshi tutaberetse, nta handi hantu yabikuye sibye ku karago k'Imana. Baramutotezaga agakomera, ariko uhereye none ubu ari gushima Imana. Murabona ko yishimye, anezerewe cyane rwose. Bivaye mu gusenga, bivaye mu gusenga, bivaye mu gusenga, Mwami wacu we mu gusenga. Imana ni rubasha. Reka tubaye dusubikiye ahangaha, ariko tugiye kubanza dusengera abandi bantu nabo babona mu rugendo bikomeye, kugira ngo Uwiteka nawe akomeze kubakomeza no kubarengera. Umurara cyari ibyiringiro cya mbere n'ubuzima. Abantu bataravuga, reka abantu bavuge, nibamara kuvuga Imana irazikore. Imana ntabwo izaza gutabara abantu bakivuga, abantu bagisakuza. Barabanza bakavuga, barabanza bakagufata ijambo, bakabona ko ntacyo uzimara, hanyuma none Imana ikaza igakora. Rero ibyo Imana yakoze byari bikomeye, kuba yaragutije ubuzima n'ibisigaye nabyo iraje bikore. Dusengere mwene data, usabira abandi nabo ibakomeze, dore Imana yakugiriye neza, nabo ibagiriye neza, ibakure mu butayu. Ubutayu burababaza, ubutayu bw'ubukene, ubutayu bw'inzara, ubutayu bwo kwambara ubusa, ubutayu bwo kubura imyambaro burababaza. Sengera abandi data nabo bakomere, bizere ko Umwami Imana nawe azabikora. Imana iguha umugisha, kandi n'abandi badukurikiye Imana iduhana umugisha. Reka dusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu, Imana ishobora byose, Imana ikomeye, ndagushimiye muri aya masaha. Uyu munsi wari uzi ko tuzaba turi hano, turimo tuvuga gukomera kwawe, tuvuga imbaraga zawe. None Data nyir'ingabo rero, nyagora kwa Mwami Yesu Kristo, ndakwereka abantu bose Mwami bari muri uru rugendo. Hari ibyo wavuganye nabo Kristo, hari amasezerano wasezeranye nabo. Uwiteka Imana, nyemerera Kristo yasohoze, bayabone, bayakize ibiganza byabo. Uwiteka Imana, bakuvuge bakuvuge kushobora byose. Erega Data, nta kintu kigize kikunanira. Uko Kristo nanjye urimo kugenda unabara, niko nawe wabatabara, niko wabagirira neza, niko wabitaho Kristo. Data nyir'icyubahiro, ndasenya imigambi yose ya Satani, imyuka mibi yose yabarwanya, ibyabananiza byose ndabitwikisha amaraso ya Yesu Kristo. Ibyatuma Data nyir'ingabo kwizera kwabo Kristo kudahagara ngo gukomere mu mitima yabo, reka Mwami ubasubizemo intege, ubasubizemo imbaraga. Kandi Kristo, icyo mbasabiye ni uguhora bakizwa no guhora bezwa, kugira ngo Kristo iyi si Data Mwami turimo tuzayibemo mu mahoro, kandi tugushima kandi ugira neza. Urakoze Kristo, urakoze Uwiteka Imana. Buri muntu umuha umugisha, cinzira aho zitari, badafite akazi ubaha akazi, abadafite icyo gukora ubaha icyo gukora, abadafite igishoro ubaha igishoro. Uwiteka Imana, abadafite aho kuba ubaha aho kuba. Data, babuze amafaranga yo kwishyura inzu, Mwami Kristo uyabahe, kandi Uwiteka Imana ubateze imbere. Nyemerera Kristo baha ubwenge, ubwenge bwo kugucira bugufi, ubwenge bwo kukubaha, ubwenge bwo kugukunda no kugukurikira. Data nyaguhora ku ngoma, reka batakuzi bakumenye kuko uri Imana. Urakoze Mwami Yesu Kristo, urakoze Uwiteka Imana. Reboreva yasika mando sheni krere, tutekire mando, tore boya sansomeni kride, rete kude yasika. Kristo urashoboye Mwami, bisohoze. Kandi Uwiteka Imana, nukuri dukomeje kuguha icyubahiro, nukuri nguhaye icyubahiro, nukuri nguhereje icyubahiro kubw'imirimo n'ibitangaza wakoze. Mwami waranabaye, reka n'abandi ukomeze kubatabara. Urakoze, ndagushimiye. Icyubahiro ni icyawe, mbisabye mbyize mu izina rya Data wa twese, ndetse n'Umwana n'Umwuka wera. Amena. Imana iguha umugisha, kandi Imana ikomeze kukwitaho no kukugirira neza. Amen. Imana ikomeze iguha umugisha, imbaraga n'amavuta, ukomeze ukorera Imana, uyigumeho. Kristo araje agutabare mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Amena. Imana ibaha umugisha rero, nukuri Uwiteka Imana akomeze kubishimira. Amen. Amen.